Gitoza, murangije imyitozo ya nyuma mu Rwanda, abakinnyi bameze bate, nta mvune bose ba retire? Murakoze. N'imyitozo ya nyuma i Kigali dushoje dutangiye bose, tutangiranye imyitozo usibye umukinnyi umwe wagize imvune turihuye tegura umukino ubanza witwa Deni, ariko abandi bose ni bazima urebye. Ubwo Deni avuyemo na Green muri 25 wari wahamagaye, abandi basigaye urabajyana bose? Green ikipe yaramwimanye, abandi turajyana abakinnyi 24. Na Deni bivuze ko mujyana? Oya, ntabwo tujyana. Hanyuma umutoza w'ikipe y'igihugu twamubonye hano, murimo murakorana umutoza wungirije ya Sena? Uyu ni umutoza dukusanzwe dukorana muri ekipe senior, yaje kureba ikipe ko ubwa mbere abonye abakinnyi bacu, ubundi yabonaga amavideo gusa, yaje kugira ngo arebe ko n'izindi mbaraga dushobora kunguka, aradufasha nk'uko n'undi adufasha nubwo atari mu Rwanda, tukagirana inama. Murajyana? Turajyana nawe. Ukurikije umukino ubanza wararangiye, ni iyihe disikuru urimo haba abasore, ni ikihe cyizere wasigira Abanyarwanda? Icya mbere ni kudahuzagurika mu minota ya mbere no kwigira icyizere cyane, twumva ko bishoboka ko nitubatanga mu mukino tuzabatsinda. Kubushize badutanze mu mukino batubonamo igitego, ikiza ni uko abakinnyi batagize bacika intege, n'abakinnyi bakiri bato bafite inyota yo gukina ikipe y'igihugu, ndakeka icyo kintu kizadufasha kugira ngo tubashe kubona n'itike. Mari mwarayibonye mu kibuga, ariko se hanze y'ikibuga wenda stade ndetse no muri mari hari andi makuru mufite yisumbuyeho yaho mugiye, ngo ndavuga nk'ubushyuhe, ikirere n'ibindi? Bo tuzakina ku kibuga cy'ibyatsi bitandukanye n'iki, n'ahantu hashyuha cyane bitandukanye na hano, ntabwo bizora, niyo mpamvu tugiye akiri kare kugira ngo tubashe no kumenyera ubushyuhe bwaho.